Urazi cyangwa ntabwo? Eh? Uramureka, umva, sohoka. Asa nta soni nawe, uri mu nzu y'abandi, sohoka. Ado. Mwiriwe mwiriwe. Ni kuri rogi Katabarwa muvugana. Kukubukingira icyumba. Tukakubukingira icyumba 12, 12, 12 bagifashe saa 3. Ah, kankurebe icyumba cya cumi na kangahe nimba bataragifata. 12 umukiriya yagifashe. Barakivamo nyuma y'amasaha 3 ari imbere, ariko dufite ibindi byumba batari babukinga bya nka nimero 8, nimero 11, nimero 7, nimero 6 gifite ubuso bwa 36 kuri 97.12%. Ntabwo baragifata. Sawa, ntacyo. Muri bangahe? Uri wenyine? Okay, sawa, ntacyo. Reka kamenye gufatiye ugiye kwita uzuki booking nonaha. Sawa, ngwino ngwino, welcome. Umukiriya ni umwami. Mukomere cyane. Komera komera. Muraho muraho. Muraho neza. Ni karibu iwacu muri rogi Katabarwa rwose, muri isanga. Yego sitani. None se mumeze mute? Turaho. Muragenzwa n'iki? Tuje gusaba icyumba. Icyumba? Njye waguhamagaye. Ni wowe twavuganaga kuri telefone. Okay. Ushobora kuba uri n'umuntu ugira umutima mwiza. Washakaga ko tubigenza dute? Nashakaga kumpa icyumba kuko ngenda umuyobozi. Uri umuyobozi? Ehe. Ukora iki mu bijyanye n'umutekano? Uri umupolisi cyangwa umusirikare ubu ngubu? Ubu ndi umupolisi. Afande. Kabisa abafande turabemera. Yes. Nagutindije ubu, hari n'ukuntu muba munaniwe. Ubu mu gikapu ntabwo waba uhetse bigarinade zikaza kudutuka? Reka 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 reka, ni ukuri nakwereka. Okay. Ufitemo RPG zingahe? Yewe, nta kintu mfitemo rwose, ni ibisanzwe utikanga. Okay. Mufite imyaka? Dufite imyaka 25. 25. Ukiri mutoya. None Sha, urangana tugomba gukorera igihugu turi bato. Urangana na mushiki wanjye pe. Ufite ibiro bingahe? Njyewe se? Ibiro. Mfite 65. Byashiriye ku ikosi. Nta kundi. 65 na 5. Ha. 65. Ye. Warabyaye, nturabyara? Reka, ntago ndabyara. Amazina yawe? Amazina yanjye nitwa Confiance. Confiance, afande Confiance. Yego. Ha. Afande Confiance. Afande Confiance. 25. 25. Okay. Aha. Uvuka? Mvuka muri Nyarugenge. Okay. Aha. Ubu ngubu ntabwo icyumba nacyo. Sibyo se? Oya, kimpereze, njye ndashaka kuruhuka kuko ndananiwe. Rega nakubwiye ko navuye misiyo, ndananiwe. Ujya bafande turabemera. Noneho urafata urinjira mu cyumba cya 36. Ariko noneho Ye. reba umuntu uzi umuseriveri anzanira akaji. Okay, nta kibazo. Sawa. He. Afande nabo basigaye baza amaronge. Sawa, we ibyo ngibyo nabyo twakabikoze nabyo bikagera. Mwiriwe. Mukomere cyane. Hari umuntu naje kureba mu cyumba cya 36 n'ahandi arangira. Hari umuntu naje kureba mu cyumba cya 36 nandangiye. Wari uri kumbwira? Kubwira. Hari umugabo nje kureba mu cyumba cya 36 nandangiyeyo. Rumwe rufite uruda. Ni ruri bukwicara. Ariko naho murihamba pe. Abo ntaruruza rero. Rumwe rufite uruda rw'urukara. Wongeye guheka. God have mercy upon us. Bandika Ana. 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 Ufite ibiro bingahe? Vuga ibiro ufite cyangwa usohoke. Vuga. Ibiro 60. 60. Ah. Urapima kangahe kuri kangahe? Hindukira. Jesus! Jesus! 3 kuri God have mercy upon us. 3 kuri 2. Aha. Buretse dupime ubugari. Ubugari. 15. Ntabwo urasoza. Buretse tupime no mu gatuza. Mu gatuza hindukira neza. Neza. Buretse twese ufite ikihe kibazo? Hano twebwe tubanza gupima ibyo mugiye kugira, gukoresha n'ibyo mwinjiranye. Ibyo mwinjiranye byose hano turabyandika. Nose bakaba bafata ibere bakarikuraho bakarisiga. Sibere ntabwo ugiye kurya ubwo ngaho risiga hanze aha rero. Risige hanze aha. Nimba wanze ko ndipima risige hanze aha. Ngaho nyine tumagiye. None se kare kose. God have mercy upon us. Okay. Noneho ufite uburebure nibwo nshaka. Ndashaka gupima uburebure hasi ufite ikihe kibazo? Nese bapima bahereye hano. Wareka ngo gupima cyangwa kwipima? Nyine pima. Pima buretse mbanze pima. Egera hino ngo ubone uko ngupima. Reka mbwire nuze we. Reka mbwire. Ngenda kubwiye. Kimbwa kashobotse. Oya buriya erega ibi ngibi byose biri ibyo duhemberwa. Ariyo dusanze ufite ugenda avuga ubu ndabyibagiwe. Buretse nongere ndebe. Buretse ndebe. Okay. God have mercy upon us. Ngo wangu. 3 kuri 2. Nta kibazo wakinjira. Icyumba akira nuza ni icyumba cya 38. Urahita ukibona. Urugabo rw'umukara rwa danje rubyibushye rumenya ari rubukwemeza. Sha Mungu wangu. Mwiriwe. Mwiriwe. Meze ute? Meze neza. Komera cyane nawe uje muri roge. Mwana ishimwe uba kwita neza. Esther. Esther. Hambara ufite abantu benshi. Uyu munsi twagize abakiriya benshi bimena cyane pe. Bo. Ushaka icyumba cya kangahe? 7 nayo mfitemo. Icyo bagifashe. Usigaranyemo kangahe se? Kangurebere. Urebere. Ufite bya byumba bibi. Oya. Byiza niba byose wabitanze ntabwo uyu munsi. Dufite 12, hasigaye 12 na 29. Na 29. 29. Bo, mbwira amazina yawe. Esther. Esther. Bo, ibiro? Ufite ibiro bingahe? 70. Cha. Ufite ibiro 70. Ukaba ugiye kwishyura amafaranga 15,000 mu ijoro rimwe. Turongeraho 5 gusa igitanda cyacu kivunye. Ijoro rimwe uzi niba ndi buyakore se? Igitanda cyacu oya ndakwandikaho 20. Oya. Mbeshye. Aha. Okay, kangupime. Indukira neza kugira ngo upime. Okay. Okay. God have mercy upon us. 8. Bo. Gira mere neza gutyo ko. Hasi kuri kumvuna. Ujya nagaruka kuvuna. Okay. Mfite 16 nyasha. 16 nyasha. Bo. Noneho. Okay. Okay, jya hasi kugira ngo tugupime neza. Noneho gutya ngiye gupima umutwe cyangwa urambura amaguru, urambura amaguru. Umutwe? Umutwe. Ubundi noneho ibi ngibi uri gupima ni iby'iki? Umutwe, kugira ngo ndebe ko umutwe Imbwa kashobotse. Ufite 16%. Noneho uri gupima iki koko tutabizi? Umutwe. God have mercy Ndashaka ufite upon us. umutwe nk'uw'ingurube. Komeza ugume gutyo. Ha, ufite umutwe tubonye 16. Kandi wari gupima se n'igihe? Umutwe. Ntabwo Umutwe. mbizi. Ufite umutwe ibiro 6. Noneho ngiye no gupima mu nda. Okay. Aha. Ufite 68, 68. Mbo noneho sa nk'uweguka, eguka, eguka. Aha. Ndetse nkwereke. Ndanarushye. Buretse tupime ijosi. Ubwo se ibyo nari ngiye gukora cyane ukuntu nduhye. Okay, ufite 10. Haguruka, haguruka, haguruka. Mpagurutse. Okay, noneho sa nk'umeruka ko nguko, banze ndebe ko nibeshye. Fata ku gikuta neza, n'itaka ryakugiyeho. Ha, ufite 16%. Okay, sundi ndebe. Okay. God have mercy upon us. 20. Noneho hindukira. Ha, mbere uko nguko. Ariko ubundi buje kurebamo ndani. Jesus! Jesus! Twijyaniye. Aya akazi kaba kapfuye pa 5 10. Katurebe. Ese ubu Katurebe. nje kureba icyumba uri kumbaza n'uwo ngiye kujyanamo. Ufite Ariko se 70. Mva muramvunagura rwose. 70 nayibonye, 70. Okay. Ndarushye. Oh. Ubu ngubu noneho naguhereza icyumba. Noneho urabona icyumba gifite umuryango w'ubururu, injira, ni karibu. Sawa, urakoze nubwo mvunaguye rwose. Oya, ntabwo ari kuvunagura. Ariko mu kanya uzi. Inze ha, sha, ndaje. Umva, mwebwe mwinjire, ndi kumva mukomanga, mwinjire. None se shefu, bimeze bite? Bimeze bite? Shaka icyumba. Komere cyane. Murasha, ndabona uzanye imashini. Imashini byo tubiveho. Mwari muje? Ibyumba biracyarimo se? Ibyumba dufitemo icyumba cya mirongo, dufitemo gatatu, hasigaye gatatu. Yonyine se? Hasigayemo gatatu na douche na toilette. Cyabamo amazi na douche na toilette? Ujya biba birimo. Abamo ashyushye se? Cyane rwose, amazi ashyushye nayo tuba tuyafitemo. Ngo bisaba iki hano? Vuga amazina yawe. Sam. Sam. We mada? Mama Kanyana. Mama Kanyana. Uzanye umugore mo hano? You think say they wise? Shabye ndibe kuri ama. Mumu man. A few moments later. Kankwereke madamu, kankwinjije. Noneho hano dufite amamashini, reka imashini ariyo ibimupima. Mashini. Kamwe. Mashini se imashini? Oya, kankwereke, bugumye hagati nkwereke. Kamubwire. Ese indi mashini igiye kumupima niye? Ase nawe urinjiye? Uretse se tuzi, ceceka. Jesus! Jesus! Kingura hose. Taha, taha. Ntaha njyayo. Jesus! Keretse sohoka. Jesus! Urazi cyane ntabwo. Wabunze? Wabunze? God have Uramura mercy upon umva us. sohoka. Njye wabunze? Asa nta soni, nawe uri mu nzu y'abandi. Sohoka. Jesus!